Uwiteka mana y'icyubahiro cyinshi. Uri Imana ntaguhinduka. Uko wari uri kera n'ubu ni kuri kandi ni kuzahora. Abana bawe rero turagushimiye cyane. Uko twicaye imbere yawe turagushimira uburyo watwegeranije. Turagushimira ndetse n'uburyo watwicaje mu mwaka mushyashya. Tukaba twongeye guhura ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2022. Biragoye kubivuga ariko wewe warubizi. Warubizi ko tuzicara imbere yawe tugushima. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ciye bugufi cyane Uwiteka. Ndiyoroheje cyane kugira ngo Data ubone aho ukorera. Ciye bugufi cyane. Aka kanwa kanjye ntabwo bashobora kuvuga ibitunganye ntari kumwe nawe. Iyo mpamvu rero niyoroheje cyane kugira ngo ukorere muri iki. Maze Data amagambo yawe bari yasohoka he kuba jyewe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Iteraniro ryose Mwami ryumva ubutumwa bwiza, Mwami dufatanyirize hamwe bwo kwitegura. Nutunguka mu bicu byo mu ijuru tuzagusanganira mu byishimo. Urakoze kuko twumvise mu izina ryera rya Yesu Kristo tubisabye twinginga. Amen. Ndifuza yuko dutangirira cyane ku Baefeso igice cya gatatu umurongo wa 14. Niho nshaka ko dutangirira. Hano haravuga ngo nicyo gituma mfukamira Data wa twese. Uw'imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa ngo ibahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri bukomezwa cyane mu mitima yanyu kubwo umwuka we. Murongo wa 17 haravuga ngo kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye muhambwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikigepfo bwarwo ubwari bwo. Murongo wa 19 haravuga ngo mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa ngo mwuzuzwe kugeza kukuzura kw'Imana. Murongo wa 20 ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Icyubahiro kibi cyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Haleluya. Bavandimwe, aya magambo yo muri Abaefeso igice cya gatatu umurongo wa 20 ndashaka kubabwira uburyo aya magambo yankoreye ikintu gikomeye cyane gituma ijambo ry'Imana nshaka kuza kubabwira uburyo rikomeye ndetse ijambo ry'Imana rivuga ngo rivuga ko ijambo riri hejuru y'Imana. Hano ijambo ry'Imana riravuga ngo muri Yohana 15 umurongo wa 7 haravuga ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ijambo ry'Imana ni rizima rifite imbaraga. Ati ni mu magambo yanjye, amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka muzagihabwa. Muhabwe n'imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose n'ubugari bwarwo n'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikigepfo bwarwo ubwari bwo. Bavandimwe, imbaraga y'Imana umaze kumenya ubugari bwayo ukareba uburebure bwayo ukareba igihagararo cyayo ukamenya n'urugo
rukundo rwa Kristo rutuko rumenwa ngo muzuzwe kugeza kukunzura kw'Imana. Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndese nibyo twibwira nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo icyubahiro gikomeza ikiri cyayo iteka ryose. Bavandimwe, reka twigire imbere muri mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 9. Reka dutangire ku murongo wa mbere ngo muri cya gitabo cya mbere nanditsemo ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru amaze gutegeka intumwa yateranije azitegekesha umwuka wera. Yesu intumwa ze yazitegekesheje umwuka wera amaze kubabazwa ababonekera ari muzima atanga ibimenyetso byinshi aguma kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana ati nuko abateranirize hamwe abategeka kutava i Yerusalemu ati ahubwo murindire ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye kuko Yohana yabatirishaga amazi ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirisha umwuka wera. Muri iyi minsi ya none Yesu amaze gusubira mu ijuru yaduhaye umwuka wera ngo atuyobore abigishwa be yabategekesheje umwuka wera nuko baramubaza batese bamaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugarura mu bwami no muri Isirayeli? Arabasubiza ati ibyo si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye n'ubutware bwe wenyine. Yesu arababwira ati cyakora murongo wa 8 muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya kugeza ku mperuka y'isi. Yesu yabwiraga abigishwa be ati muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Uyu munsi wa none umwuka wera niwe utuyoboye niwe uturangaje imbere aho hantu Yesu yabwiraga abigishwa be n'igihe yabasezeragaho nicyo yababwiye muri Luka 24 umurongo wa 44 maze arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora maze ngo abungure ubwenge. Bavandimwe, Uwiteka atwungura ubwenge kugira ngo natwe dusobanukirwe ibyanditswe ati niko ibyanditswe kuri Kristo bikwiye nuko ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa kandi akazuka mu minsi 3 kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga mu izina rye uhereye kuri Yerusalemu. Yesu yaduhaye ikintu cyose cyadukiza yaduhaye ikintu cyose cyazatugeza mu ijuru. Aravuga ati muri abagabo b'ibyo nibwebwe mukwiye kubwira abantu mugwe mugomba kubwira abantu ubutumwa bwo kwihana mukabwira n'ibyo kubabarirwa mukabibwira amahanga mu izina ryanjye ngo kandi nimwe bagabo bagomba guhamya ibyo ngo umurongo wa 49 haravuga ngo kandi dore ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye ariko mugume mu murwa kugira ngo muzambikwe imbaraga zivuye mu ijuru. Bavandimwe, nshuti, imbaraga zivuye mu ijuru kugeza uyu munsi nizo dukwiriye kwitaho cyane tugasaba Imana kugira ngo tuyoborwe na mwuka. Bavandimwe, hari amagambo nasomye muri Yohana igice cya 6 Yohana gatandatu umurongo wa 63 ni amagambo akomeye cyane ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka ngo kandi nibwo bugingo. Amen. Yewe aya magambo
nahise muri ryariko nawe nawe ushobora kuyumva ukundi kuno jewe numvise aya magambo narayagize nka passport aya magambo na narayasesenguye muri je ngo aya magambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo kuko amagambo ya Yesu burya Yesu bwayo ni ijambo ry'Imana kandi umwuka nawe ni umwuka wera kandi nibwo bugingo kandi ubugingo buhoraho tuzabubona nubwo ijuru ritanga urabyumva ni ngo kuko ijambo ry'Imana ni ryo Yesu nongera gisubiremo kandi ubugingo ni Yesu butanga. Yesu ati ati amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi nibwo bugingo. Haleluya. Bavandimwe. Imana idufashe cyane. Idufashe kugira ngo iki kimenyetso cy'umwuka wera kitwuzure. Murabizi neza yuko umwuka wera ugihe Yesu yahoraga intumwa akazimbwira ati mugende mubwira abare mubwire abigishwa be ngo bagende babwire amahanga ubutumwa bwiza ababwira ko ibyanditswe kuri we byose bigomba gusohora kandi ko bagomba kubibwira amahanga ariko bababwira ati mutegereze imbaraga y'umwuka wera avuga ati mwebwe muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo kumpa nkamiriza Yudeya ni Yerusalemu. Ariko muribuka igihe abigishwa ba Yesu bari mu mwanya umwe bahuje umutima ukuntu muriri wabatunguye umeze nk'umuyaguhuha ukwirinzi bari bicayemo ngo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi nimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Muribuka neza ukuntu Yesu yabwiye Nikodemo aramubwira ati umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntashobora kwinjira mu bwami bwo mu ijuru, ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Aramubwira ati kibyarwa n'umubiri nicyo mubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Muri iki gihe cya none turi mu mubiri, tuba turi mu mubiri nyine, ariko iyo tumaze kwakira imbaraga y'umwuka wera tuba tubyawe ubwa kabiri, tuba tubyawe n'umwuka natwe tukaba abanyamwuka. Nuko hano mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 12 haravuga ngo bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki, abandi barabanegura bati basinzihira. Icyo gihe abigishwa ba Yesu bamaze kuzuzwa umwuka babaye nk'abasinda, babaye nk'abantu mbese babuze guhagarara ahantu hamwe, bari bafite ukuntu bagaragaje ibyishimo, bari bafite ukuntu bagaragaye, ntabwo bari bagifite kamere bakomeje, ahubwo bari boroshye bameze nk'abasinzi, ndetse barababwira ngo basinzihira. Ariko Petero ahagarara ku maguru ye avuga n'ijwi rikomeye atabanye basinze nk'uko mwibwira, ahubwo iyi ni isaha ya gatatu haracyari mu gitondo, nta muntu wanyoye, ahubwo ni ibintu byahanuwe n'umuhanuzi Yoweli ati umurongo wa 17 ati uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, abahungu bazarota, abakobwa banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota. Ubwo ni ubuhanuzi. Ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanjye bazahanura. Haleluya. Oh, Yesu nashimwe cyane. Yesu hari abantu bagiye bakunda gushidikanya ibye, ariko bavandimwe Yesu ntabwo dukwiye kumushidikanya. Yesu aravuga ati ntimukorere ibyo kurya bishira ahubwo mukorere bigumaho. Yesu arashaka ko dufata umwuka wera kuko umwuka wera ibye ni ibintu biramba, ariko ibitaramba birashira. Niyo mpamvu abantu benshi bamushidikanyaho barahomba,
icyo gihe ngo abandi bihumbi bitatu bahindukiriye Imana kuko Mwuka Wera maze kugera ku ntumwa bavuze ubutumwa bukwira isi yose ngo abantu benshi bimaze kuba cumita mu mitima maze bakubita amaguru hasi baravuga ati twebwe tubigenze dute dukore dute kugira ngo natwe twuzuzwe Mwuka Wera maze Petero arabasubiza ati nimwihane umuntu wese abatezwe mu izina rya Yesu Kristo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwa kwiyi impano y'Umwuka Wera niyo umuntu wese wamaze kumva atsinzwe n'ububanza umuntu wese wakubise ibipfukamiro hasi akazamura amaboko akavuga ati Mana ntacyo nshoboye uwiteka ntacyo nshoboye ukarambara ukambara ibigunira ukavuga ati iki cyarananiye iki cyaha cyarananiye ugakubita ibipfukamiro hasi Yesu arakubabarira Yesu arambabarira avuga ati kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose n'abahazahamagarwa n'umwami abantu bose bahamagawe n'umwami abantu bose bamaze kumva ijambo ry'Imana Imana ibagirira imbabazi bavandimwe nenda kuzakugera ku musozo iki ni igihe kiruhije turimo ni igihe tugomba gufata tukamenya aho duhagaze ni igihe cyo kishungura iki gihe tugikandagiyemo bikomeye iki gihe ni igihe umurezi umurengezi wacu ahagaze ku rugi kugira ngo aturengere iki gihe ni igihe abana b'Imana biteguye bariho bashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ijambo ry'Imana mu Efeso igice cya mbere umurongo wa 13 haravuga ngo niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe abashyizeho ikimenyetso ari cyo Mwuka Wera mwasezeranijwe bavandimwe nshuti Umwuka Wera aragenda ashyirwa ku bantu b'Imana Umwuka Wera ari harashyirwa hariho ikimenyetso ku bwoko bw'Imana Umurongo wa 14 aravuga ngo uwo twahawe ingwate kuzaragwa wa murage kugeza ubwo Imana ab'Imana yaronse izabacungura abantu Imana yaronse abantu bakiri imbabazi z'Imana abantu bakiri Umwuka Wera izabacungura bidatinze ngo Imana ubwiza bwayo bushimwe kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa Imana ndayisaba kugira ngo iduhe ubwenge iduhe guhishurirwa bitume tuyimenya ngo amaso y'imitima yacu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringizwa n'ibyo Uwiteka azaragabera Imana idufashe kugira ngo tugire umwuka w'ubwenge tugire umwuka wo guhishurirwa bitume dusobanukirwa Imana neza kugira ngo imitima yacu ibone uko ihweza tuve mu bujiji itubone imbaraga zayo tumenye ubushobozi bwayo kandi tumenye ibyo twiringizwa n'ibyo Imana yiteguye kuzaragabera mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo zitagira akagero ihatwebwe abayizera nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo zikomeye ziri haleluya igitabo cyo kwitegura kaga gaheruka kivuga ibintu bikomeye muri ibi bihe tugomba gufata umwanzuro tukamenya ko iki gihe kishungura ubwo kigeze tukazi igihe cyo kugira ngo turanye igishushanyo gisengwa cy'abapagani kigiye kugera muri iki gihe igihe kimeze nk'icyasha Drake na Mishake kigiye kugeramo ariko mu gihe cyo kugeragezwa ubwo ndiho ndababwira iki gitabo cyo kwitegura kanga gaheruka byo nasomyemo haravuga ngo mu gihe cyo kugeragezwa nishungura Imana ifite abagaragu bayo bazagaragarira imbere y'amaso yayo bo yuko bagiringiye bazahamya Imana batajegajega
kuko bamaze kwakira imbaraga y'Umwuka Wera, kuko bamaze kumenya uburebure ubugari uwo ni umurongo wa 19 w'igice cy'aba Efeso igice cya gatatu umurongo wa 19 aravuga ngo uburebure ubugari kumenya umurambararo w'imbaraga z'Imana. Bazavuga bahamye, bazavuga bati ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Igice cya 8 cy'Abaroma 35, bazavuga ati nta kintu cyadutandukanya n'urukundo ko Kristo yadukunze, ntabwo ibyago byadutandukanya narwo, nta nubwo kurenganywa n'inzara byadutandukanya, nta nubwo kwambara ubusa bizadutandukanya n'urwo rukundo ngo cyangwa kuba mu kaga. Ibyo bazabihamya abagabo n'abagore barahari, ngo ahubwo muri byose bazarushishwaho kunesha n'uwabakunze. Dore Satani yabasabye ngo abagosore nk'uko amasaka agosorwa, atariko wenda kwinginze kwizera kwawe ntigucogore. Kwizera kwacu ntabwo kugomba gucogora nubwo iki gihe kiruhije, nubwo tugeze mu gihe cy'ibyahishuwe 13 murongo wa 15. Mwese murahazi ibyo igishushanyo cy'inyamaswa, uburyo kigomba ukuntu abantu bazashyirwa ikimenyetso ku gahanga kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa kutunda keretse ufite ikimenyetso cyangwa umubare w'izina ryayo. Ariko bavandimwe, ndifuza kubabwira, kubatangariza ikimenyetso cy'Imana hariya mu gitabo cyo kwitegura kaga gaheruka havuga amagambo make cyane, kandi ubu ndiho ndasoza. Ndashaka kubabwira yuko abantu bazashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ni abantu bitandukanijwe n'icyaha n'abanyabyaha. Abantu bazafata ikimenyetso cy'Imana ni abantu marayika murimbuzi, ikimenyetso cy'Imana ntabwo kigaragarira amaso ya kimuntu. Ikimenyetso cy'Imana mwagisomye muri ba Efeso igice cya mbere umurongo wa 13, muzongere muhasome. Ni ikimenyetso nicyo Umwuka Wera, ntabwo kigaragarira amaso. Umwuka Wera mwumvise uko tumushaka, nukurambarara tugakubita ibipfukamiro hasi tukavuga ngo Mana ntacyo dushoboye, Mana ntabwo twakwishoboza kuko twacumuye ku Mana. Ariko Imana irashaka kutwambika imbaraga ya Umwuka Wera kugira ngo tuzaba tubashe gutsinda icyo kigeragezo. Hano haravuga ngo ariko abamarayika b'Imana bazi kusoma icyo kimenyetso, nubwo icyo kimenyetso kitagaragarira amaso y'abantu, ariko Imana abamarayika babo bazi kugisoma, bazi kumenya ugifite. Haleluya. Ariko n'amarayika murimbuzi nawe azi kugisoma, kandi akabona ko ikimenyetso cyo gucungurwa umuntu kimuri ku ruhande, yaza kukureba akakurebera ku ruhande nakwegera, kuko ikimenyetso cy'Imana kiba kikurimo aricyo Umwuka Wera. Bavandimwe nshuti, Yesu yaravuze ngo nimwitonda muzitondera amagambo yanjye, ngo nanjye nzasaba Data ngo azabaha umufasha wo kubana namwe ibihe byose. Niwe Mwuka w'ukuri, ntabwo ab'isi bashobora kumuhabwa kuko batamubona, ntabwo bamureba, ab'isi ntibamubona. Haleluya. Aha ni Yohana igice cya 14 umurongo wa 15 wa 17, ngo niwe Mwuka w'ukuri, ntibishoboka ko bamuhabwa ab'isi ntibamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Bavandimwe nshuti, Umwuka Wera niwe kimenyetso cy'Imana. Yesu ati sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzaza aho muri mbiyereke, ngo hasigaye umwanya muto ab'isi ntibabe bakimbona, kuko ndiho namwe muzabaho. Yesu araturarikira kugira ngo muri iki gihe cya none dufate Umwuka Wera, tumushakije gusenga no kumwinginga, ngo uwo munsi muzamenya ko ndi muri Data
namwe mukaba muri nge nange haba muri mwe ngo ufite amategeko yajya kayitondera ni unkunda kandi unkundwa azakundwa na data nange nzamukunda mwireke muri mwebwe mwese umwuka wera mwaramubonye Yesu yaratwiyeretse mu buryo butangaje nababwiye ko naba mugereshereje umubiri Yesu agatsinda kansindira igihe najyaga muri Amerika naragiye mitangaruka nsubira mu rugo hari ibintu by'amasezerano yampaye menshi n'uyu munsi ni mu mubiri giye bimereye icyo gihe kuko nagezeho mara y'amezi atatu ndasenga kajya mwirwa ibintu nibyo mvuye uyu munsi nabikuye uwo munsi muri icyo gihe nari ndi muri Amerika niho nabwiwe amagambo akomeye n'ubu nyakubita ku gatima nkumva ndanezerewe Yuda Isikariyota aramubaza ati data buja bigenze bite kugiye kutwereka ntiwireka bisi Yesu aramusubiza ati umuntu nankundira azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda tuzaza aho ari tugumane niyo mpamvu muri ibi bihe biheruka dufite Yesu dufite na data tubana nawe ibihe byose azaturengera ariko utankunda niyitondera amagambo yanjye kandi iri jambo si ryanjye ahubwo ni iry'uwantumye ngo ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe ariko umufasha ariwe mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose umwuka wera iyo yaje aduhishurira byinshi atubwira byinshi ngo abibutse n'ibyo Yesu yatubwiye haleluya haleluya reka nsoze kuri iri jambo Hose igice cya gatandatu umurongo wa gatatu aravuga ngo dushishikare kumenya tugira umwete wo kumenya Uwiteka azatunguka umuseke utambitse ntakabuza azatuzaho ameze nk'imvura y'itumba isomye ubutaka umwuka wera natumanukira azatwuzura tuzagenda tumeze nk'umuyaga uhuha kandi umuyaga w'umwuka wera ageze mameze nk'umuyaga umuyaga uhuha ntuhamenya ntumenya naho yerekera ariko ijambo ry'Imana riravuga mu byahishuye igice cya cumi igice cya gatatu umurongo wa cumi aravuga ngo kuko witondeye ijambo ryo kwihangana nanjye nzakurinda igihe kigiye igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi Imana idufashe kugira ngo tubashe kumenya icyo umwami wacu adushakaho tubashe kumenya icyo tukwiriye gukora Imana idufashe cyane nimureke dushishikarire kumenya reka mureke kumve icyo Imana itubwira hari isomo ryanditse mu byajijwe rivuga ngo hahirwa hahirwa kandi isome mfundikire bavandimwe b'Abahefesi ibyahishuye igice cya 22 umurongo wa 14 haravuga ngo hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rembo Imana idufashe cyane kugira ngo mwuka wera dushorere kugeza ubwo tuzinjira mu marembo kwinjira muri rwa rurembo Imana idufashe kandi tugirire neza kandi abashimiye cyane kubwo kunega amatwi Imana iduhane umugisha cyane ni mu izina ryera rya Yesu Kristo bashimiye kandi nizeye amena amena